ariko iki kibazo bitewe se imashini kwitaka ko none ntashaka kurondogora ko nirwariye uruko wa mugani rwa rurimi yavuze ngo rurabyimbye ku wagira ngo rwarana byimbye biratangaje kubibaza abantu bagiye no kuregana muri libu bimaze imyaka n'imyaka kubera gukora ubwo butindi gasane bw'ubuvugizi nkaho nibiki nibiki nshobora kwisanga muri ibyo bintu mu bintu ntari ndimo kuvana kera ntabwo nigeze na rimwe uretse guhaguruka ngakora ubuvugizi bwagaragariraga amaso ya buri wese ibimenyetso bihari amajwi ahari nyir'ubwite avuga ngiryo ikosa nakoze ngaho nahuriye n'iki kibazo yago nari kugirana nawe ikibazo bihereye hehe mbivuye kuki ariko ntekereza ko ibingibi sinzi imashini imbere ya kasa mutwe Jesus Christ. Mwihangane mashine yake. Abantu bakomeje kuvuga ko habayeho kwibasirira uriya mujene ntabwo ntekereza ko nibasiye uriya musore oya mashine nyemerera nkuyobore ntunyobore ok ndatekereza ngo biribuze kugenda neza nyemerere primo hanyuma umuntu unyoherereza kiriya kintuza ntibone kiri hafi igiki kiriya kiganiro ok YouTube cyangwa nawe ntabwo amaze cyangwa batanyanye wiseka birababaje ariko ikintu kimbabaza ni ukuntu abantu bashukaga yago kandi ejo nawe babwiye barantuka koko wagira ngo ntibizi ko risohoka itangazo oya njyewe tureke kuri ibingibi itangazo ryasohotse rya ribu yaranize ko itangazo rizasohoka kuko hano ndababwiza ukuri amakuru ajya hanze hano cyangwa n'ibintu bijya bijya hano hanze bro ni nka 20% yari yari ibintu biba biri kuri tele urukumva ariko ntabwo ngiye ndashaka kugira ngo ntege amatwi hano ariko nta kintu cyambabaje nko kwisanga mu bibazo by'imyaka 4 bavuga n'ibyo bibazo bimaze icyo gihe kingana gutyo kuko nakoze ubuvugizi ariyo mpamvu na dropinze impamvu nta yindi iyo mikoreshereze y'ubuvugizi nuko nabukoze ariyo mpamvu narambitse ubwo bwanga ati nkarambika ayo macuho nawe mujye mubukora kugera naho mwe mutabibonye bitewe n'uko mushaka kubona ibintu nyir'ubwite mu kiganiro cya nyuma yakoze kuri ibintu ntekereza ko abisobanuye akavuga ko icyo atavuze ni uko atavuze ko ibintu nabyisanzemo kuko nari gukora ubuvugizi akavuga ko nisanze mu bintu ntazi gusa ariko ntavuge ko nabikoze ntavuge impamvu yatumye mbyisangamo reka twumve ntabwo nakabaye n'izina ryanjye rizamo ntabwo umuvugizi wa ribu yakabaye avuga izina ryanjye pe kuko
ntabwo nakabaye nisanga ahangaha nicyo kintu gitangaje kubona nshobora kujya mu majwi kuko nagiye gukora ubuvugizi ubu buvugizi burakapa udutsiko tumwe dushyigikira abandi ni agatsiko naremye agatsiko kagira se niba ari umudomo wanjye byatangiye kibona nka showbiz nk'ukundi nk'uko showbiz ziriho ariko tuza kubona ko biri kugenda bifata indi ntera aho batangiye kuzanamo amagambo ubona aganisha ku byaha aganisha ku macakubiri aganisha ku ngengabitekerezo iki kibazo cya yago na godfather kizaza hanyuma yago ati imodoka yawe ikagira ikibazo imihango yabo itatunganya investigation bureau ubwo abatarajyaho mugiyeho mukore subscribe bamwe ntibazi ko n'urwo rubuga rubaho ariko tubahaye ikaze no kuri uru rubuga rwa rivu nyine jean de dieu kandi jabo nk'uko mubibona ntabwo studio uyu munsi ahubwo turi mu biro by'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rivu dr murangira thierry uramahoro turamahoro turakomeye tubahe ikaze murakoze cyane ahubwo reka bari igihe ubahe ikaze kuko niwe waje kudusura ya hashize igihe ku mbuga nkoranyambaga havugwa ibintu bitandukanye ndetse cyane cyane kuri YouTube aho mwagiye mubona ibiganiro bitandukanye bikorwa n'abantu bo mu myidagaduro bagaruka ku biganiro byabo uburyo bagiye bagirana amashyari uburyo bagiye bagirana ibibazo bitandukanye noneho bakabishyira ku karubanda ubwo ndagaruka cyane kuwitwa Nyarwaya Innocent uzwi nka Yago cyane niwe wamenyekanye niwe umaze iminsi agarukwaho mu biganiro bitandukanye n'ibiganiro rero byagiye biba uruhererekane ndetse hagiye hashyirwa hanze amashusho agaragaza ubwambure bwa bamwe ibyo ntabwo turi bubigemo mwarabikurikiye ariko nk'urwego rushinzwe kugenza ibyaha twavuze tute se biriya bikorwa cyane ko bamwe bagiye banagaragaza ko ibikorwa byagiye bikorwa n'amagambo yagiye avugwamo ashobora kuba ari bimwe mu bigize icyaha uretse kuba tubona abantu ku mbuga nkoranyambaga Dr bari gukora biriya biganiro bishobora kumvikanamo bimwe mu bigize icyaha nko gusebanya mu ruhame cyangwa se gukangisha umuntu kuba wamugirira nabi hari uwigeze abegera wenda nk'urwego rw'ubugenzacyaha ntimukurikirane mbere y'uko anabivuga akababwira ati reka ningere ribu mbanze nyibwire cyangwa mwajya kubibona namwe mubona bya pasitinze kuri Kanyisha urakoze cyane kuba ubaye umunyamakuru wa mbere uteye intambwe kuza kumbaza ibingibi izisaga muri social media niko bazita ubundi iki kibazo cya yago na godfather na jihad n'abandi bantu bari hamwe udutsiko hari ukuntu bagiye birema ibi biranirya udutsiko tumwe dushyigikira abandi byatangiye tubona nka showbiz nk'ukundi nk'uko showbiz ziriho ariko tuza kubona ko biri kugenda bifata indi ntera aho batangiye kuzanamo amagambo ubona aganisha ku byaha aganisha ku macakubiri aganisha ku ngengabitekerezo aganisha amagambo atuma abandi bashobora kwanga abandi ashobora gutuma bamwe bashyamirana n'abandi ubwo nibwo twabyinjiyemo gukurikira social media bwo turazikurikira kuko ni iyindi si ikorerwamo ibyaha ishobora gukorerwamo ibyaha kimwe nk'uko turi muri iyi si monde physique iriya rero ni iyindi si nayo ishobora gukorerwamo ibyaha turayikurikirana gusa nk'umwihariko kuri icyo kirego cya ku icyo kibazo cya Yago na Godfather na Jihad Yago yarahamagawe arabazwa yabanje guhamagarwa mbere hari ibyaha yarezwemo n'umuntu wamukangishaga yakangishaga gusebya yego ku bijyanye n'amashusho y'ubwambure bwe yaguye mukangishaga ko ashobora gushyira hanze ku mbuga nkoranyambaga ubwo ni wa mukobwa gusa na mbere amaze guhamagarwa icyo gihe yarabashishwe iperereza ryakorwa ibimenyetso biregeramo kuko n'uwaregaga nawe hari uburyo wabonagamo adatangamo ibimenyetso hari igihe abantu barega bashaka ngo ribu ngo bakangire umuntu urega kandi twebwe ntabwo nk'urwego nka ribu ntabwo ari ibintu byo gukanga niba ari icyaha kirakurikirana kuza kubwira urwego waje kurega urangiza ngo ukagire ibimenyetso bimwe wanga gutanga ngo kugira
bintu byo gushaka ngo urwego barugire rugiye rubakangira abantu ntabwo ari byo yarahamagawe arabazwa arakurikiranwa ibimenyetso birashakwa ndetse muri ya process nabwo yo gushaka bya bimenyetso yago yongera gushyira video hanze video yarimo amagambo wumva arimo amacakubiri yaganisha ku macakubiri n'ivangu ye arabazwa arakurikiranwa ariko ikurikiranwa ari hanze muri cya gihe rero ibimenyetso byegeranwaga nibwo twagiye twumva nawe aravuze ngo yarahunze ibyo rero kuba bikurikiranwa turabikurikirana kandi nta muntu utanga ikirego muri rwe ngo kireke gukurikirana aragitanga kigakurikiranwa hari ibyo dusanga bidafatika dusanga bifatika hari ibyo dusanga ari mbonezamubano hari n'ibyo dusanga biri kirimino kandi bigakurikiranwa mu nzira nyine n'ubundi isanzwe ibyaha bikurikiranwamo yabwo ahunze rero yaragikurikiranwa cyangwa iperereza ku byo ibyo ngibyo twari byararangiye ahunze yaragikurikiranwa nibyo kuko abonye ko atangiye kubazwa ku byaha biremereye kabiri yabyivangura yavuze yahise agenda gusa ikigaragara ni uko aho ari ubona ko yagumye gukora ibindi biganiro nabyo ubona biganisha ku byaha icyo namubwira namwibutsa hamwe n'abandi bose bumva ko bari hanze y'u Rwanda se cyangwa se bumva ko amazina yabo bahesha kuko bose babakoresha n'iryo yago ntabwo ari ryo zina rye ubwo dufata ntabwo ari ryo zina rye ariko amazina yabo bose arazwi so abo bose icyo nababwira aho waba uri hose bibuke ko kuko kubutabera ntaho kutagera ntabwo byabuza ko bakurikira nibitonde rero kuvuga ngo avuye hano hari ibyo yarakoze yageze hari ibindi atangiye gutangaza n'ubundi bigaragaza neza ko ibyo yakoraga ari ibyaha inama namugira ni uko yajya mu nzira nziza agakora showbiz neza akayikora mu buryo bwungura bumuteza imbere ariko akirinda kugira urubuga rwo kwibasira rwo gukoramo ibyaha kuri amacakubiri amagambo y'urwango hate speech ibyo ngibyo usibye nayo n'abandi bose turabihanangiza social media ntabwo ari urubuga rwo gukoramo ibyaha ibi bintu bya showbiz rero bisa nkaho byabaye ndabona yarabaye ahantu ho mu mafuti bakoreramo amafuti abantu bamwe ngira ngo rero icyo nababwira nta muntu n'umwe uregera aribwo ngo ntibikurikiranwe birakurikiranwa ariko bikurikiranwa mu buryo bw'ubunyamwuga RIB ibonamo ko igikorwa iki n'iki kigeze icya cyangwa se ntigeze icya dr yago yarakurikiranwa ibihe byacu cyangwa aracyakurikiranwa ibihe byacu ubungubu ntabwo yaragikorwaho iperereza ariko ubwa mbere yarakurikiranwaho icyaha cyo gukwirakwiza gukangisha gusebya umuntu akoresha amafoto y'ubwambure bwe ubu rero iperereza ryari rigikorwa kuri biriya ashobora kubakekwaho bijyanye n'ibyaha byo gukura ivangura acakubiri yego ariko nawe aravuga ati ngewe ntunze agatsiko k'abantu bankoreye iyicarubozo mu gihe cy'imyaka ine yaba yarigeze abaregera ntimukurikirane abavuga muri ako gatsiko kuko arabavuga no mu biganiro ikintu kimwe navuga turatandukanya gutanga ikirego no kujya muri social media ukavuga akababaro kawe ukavuga ibikubabaje hari bamwe bavuga ko ari terapi bari kwikorera ariko nubwo waba wikorera terapi iyo kuvuga akababaro kawe ntabwo wagombye kuba ukora terapi ukora ibindi byaha gusa itariki 14 mu kwezi kwa gatatu umwaka w'2022 twakira ikirego cya Nyarwaya Innocent ari we yago arega uzabakiriho Cyprien ari we Jihad mwene Rubayisa amurega ko yashyize video ikubiyemo amashusho kuri account ye ya Instagram iyo video ngo ikaba imuharabika kandi imubuza amahwemo ari yago urega Jihad ikirego cyarakurikiranwa dosiye yoherezwa mu bushinjacyaha ubwo rero
sinza ko gatsiko avuga kariko asa gatsiko avuga kuki atareze atagiye urwego akavuga ko gatsiko arika ntabwo ariko umwe mu bangiza ko gatsiko ni je handi numwe ariko kwikiwe nkawe cyaha niki agatsiko ravuga niba agatsiko kagizwe n'umuntu umwe byo hasi gusa iyo aza kuba hari kirego abona gifatika nawe yari kugitanga kandi urwego ntabwo rutoranya kandi kuba umuntu umwe ari gukurikiranwa ku cyaha ikingiki ntibivuga ko nawafosherejwe atarega iyo ni principe ya ushobora kuba hari cyaha ukurikiranwa ariko nawe ukaba hari ikindi wakorewe ibyo rero nawe urarega yego hari urundi rutonde rero nakurikiranye ikiganiro cya yago ndakireba cyose ariko numva yavuzemo amazina menshi harimo Sabe harimo M Irene harimo abitwa ba Rocky harimo abo ba Jihad harimo ba DJ Brian ngira ngo akunga ko ariko kubintu nakita agatsiko abo ngabo bandi ukuye mu Jihad n'icyo kirego yatanze bo hari ibirego byabo mwagiye mwakira bifite isano n'ibyo inyarwaya yavugaga muri cya kiganiro oya ibirego bamwe muri abo ngabo bavuze bagiye bakurikiranwa n'ibirego byabo bitandukanye bidafite aho bihuriye n'ibya yago kuko Brian na Jihad bigeze gukurikiranwaho nabo icyaha cyo gukangisha gusebanya bakoresheje amafoto y'umugambwe w'umuntu ibyo ntaho bihuriye n'ibya yago uko rero bivuze iyo aza kuvuga ati aba bantu baranzonze ni nk'uko nawe afite akandi gatsiko hakujya wumva bavuga ngo big energy so ibyo rero ibyo nibyo bya bintu byo muri social media n'amafoto yo muri social media tubwira abantu ko batari bakwiriye kwica showbiz ubundi twari tuzi ko ibereho imyidagaduro none isigaye yarabaye urubuga rw'amatiku isigaye yarabaye urubuga rwo gukwirakwiza amagambo adashobotse kuri mu dutsiko abashyigikiye bariya so bari gutoba showbiz ubundi rwa rubuga rwo kwidagadura niba ngombwa ko ari bwiza mu tuzazamo ubundi ntabwo rib yagakwiriye kuza muri ibyo bintu yeretse abantu bakidagadura neza nk'uko bidagadura ariko niba ngombwa niba yagiye kuba karima ko gukoramo ibyaha tuzazamo kandi bamwe bazabigiramo ibibazo yego ariko dr numvise utubwira ko yago yabegereye icyo gihe arega uwitwa Jihad Cyprien niba yarabegereye yago ntabwo mwabonaga ko ibi bintu mushobora kuba mwabishakira igaruriro kuko ndetse no kugenza icyaha mushobora no gukumira ko ibikorwa runaka bishobora kuba byageza mu cyaha yego iteka dutanga ubutumwa bw'uko abantu batagomba gukoresha social media n'urubuga rwo gukoramo ibyaha ikirego yago yareze mu kwa gatatu umwaka w'2022 cyarakurikiwe kandi yaregaga individu umwe uzaba akiriho Cypri cyarakurikiranwe cyoherezwa mu bushinjacyaha kuba rero we avuga ngo ni agatsiko ako gatsiko iyo aza kuba yaratwegereye akarega akavuga ati aka gatsiko kamereye nabi karakora ibi n'ibi ariko hari igihe bikurikira ugasanga ni amatiku yo muri social media muri showbiz hariho abavuga ngo kuzimyana hariho abadukanye n'amagambo ngo amarozi ngo bamwe kuzimya abandi ayo ni amatiku aba muri sosiyete zose zibaho ku isi ariko icyo tuvuga nk'umwihariko nk'u Rwanda nta muntu wari ukwiriye kumva ko agomba kuba victime agaceceka niba wumva uri victime w'ikibazo runaka ariko ngo yagiye ataka ni mwamwumva gutaka ni kumwe bajya kuri social media ngo urese ubutaka hari igihe usanga abantu bavuga ngo ntibamwumva abandi kuriya ni ugutaka twibuke sosiyete kuriya ajya aho hari agatukana kimwe n'abandi bagenzi be kuriya ni ko gutaka ntabwo ari ko gutaka hari igihe ubona ko ari terapi imwe byo gutwika mbese ntuzi ko abahanzi bakiriya bifu yego bagakiriya bifu mbere y'uko indirimbo runaka isohoka ibyo ngibyo ni bya bindi bita agatwiko hari rero bifata gutyo n'iterme zabo hari urumva iyo ubabaye nk'ubungubu yaravuze ngo ngiye kurega arazandika ikirego avuga uwo arega kirakurikirana ariko kujya kuri social media erega natwe hari igihe ugira ngo ari kwikiretingira content yego kandi hari wabikora ngo bikiretingire content kandi nibyo uzarebe koko views ziraza hari icyo mugeze mubinye se cyangwa mubona cyavamo icyaha muri ibyo byose birirwa mu wa mugari kuri izo mbuga nkoranyambaga hanyuma mu muteye intambwe mu rwego rw'umuti
nyamuneka mwabantu turabagira inama reka dukumire hakiri kare kuko urumva nk'ibyo byaya ngo bigeze aho twumva ngo amagambo arimo inzanga nashobora kwangisha abandi abandi ibyo ngibyo niyo mpamvu twahise twintervendinga yubu yatangiye kwinjiramo ihamagara buri muntu ku giti cye hari abo twabwiye tubagira inama barabyemera si no muri ibi gusa bya showbiz ni mu bintu bitandukanye ari ikiganiro cyose watanga kirimo kwibasira abandi biganisha kuba ushaka ese amajwi arasohoka neza muri kumwumva neza cyangwa yibasirwa turamwumva ijana ku ijana wowe uri hano hejuru abari hasi mushyiraho agatoki muvuge ngo vure mu mwene turi kujyana murimo kumwumva ntabwo ari wowe ndi kubaza abantu bari muri audience uranya ngo nkwanga urakoze cyane turamwumva okay thank you amacakubiri igihe jenoside tukana mu ruhame ibyo byose turamwegera tukamubwira ndetse na biriya bintu byo gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni abakoresha abana babonye ko harimo abagenda baduka bose baregerewe baraganirizwa baratumijwe baraganirizwa bahitamo abanga rero bagakurikira inzira y'ibyaha yo kwinangira amategeko araharira abagarura ntabwo muragarura urugero naguhaye ni nk'abo ngabo bakurikiranwe ibyo byaha yabo yego hano iperereza ryahagaze birakomeza nta muntu n'umwe yumva ko ari hejuru y'amategeko mu nshingano za RIB harimo gukurikirana icyaha yiregewe cyangwa yibwirije ese muzategereza abazaza gutanga ibirego muri aba bose yagiye avuga abo ba Sade abo ba Yumwirene n'abandi n'aba Bruce Melody yabavuzemo muzategereza uzaza gutanga ikirego cyangwa namwe nka RIB yaba yibasiye abantu yatumye bangishwa abandi reka twitabire ibyo uvuze koko hari ibyo bikurikirana yibwirije cyangwa se ibiregewe ariko ibintu byo muri showbiz akenshi birimo amafuti menshi ntabwo uko amafuti yo muri showbiz aje RIB yajyamo gusa tubirebera hafi tugakumira tukagenda dukomakoma ntabwo ibyo dukora ntibimenyekane muri social media bivuga ko ntacyo twakoze RIB iri mu kazi kayo neza abagenzacyaha babyuka bazi icyo gukora bafite taske zabo ibitamenyekana nk'uko mvuze byo muri bitamenyekanye muri social media ntabwo bivuga ko bitakozwe ikindi ibintu byo muri social media ni ibintu biri tiriki hari abo dukurikirana wabonye ko bari watsetse ko ari ibyaha bari gukora koko wagerayo wamuhamagara mugati oya twatebyaga buriya ni kagatwiko ni nubwo twabimenye nuko twabimenye bakavuga ngo bagiye gusohora indirimbo runaka biyibutsaga igishaka kugaragara hano ni uko nk'ubu social media cyangwa showbiz bari kwidevelopa muri mediocrity nicyo nari kubwira nicyo kibazo by'agatwiko birimo kwangiza sosiyete muzakomeza muvuge muti twabatumije batubwiye ko ari indirimbo yari igiye gusohoka reka tubireke ariko abantu turi gukonsoma ibyo bintu mu by'ukuri barimo baratwangiriza sosiyete urumva hari aho utagomba kujya iyo kitaraba icyaha RIB ntabwo yajyamo iyo kitaraba icyaha gusa ntiturindira ko kiba icyaha iyo biganisha kuba byaba icyaha aho ngaho nibo tugira inama ndabwira ati nurenga uriya murongo uraba wuguye mu mategeko kandi uraguhana aho rero sosiyete nyine ubwo ngubwo abantu baba bakeneye kwigishwa nibyo baba bakeneye kwigishwa bakumva ko guteza imbere mediocrity ibintu by'amafuti si cyo sosiyete nyarwanda urumva ikibazo gihari kare n'ijabo social media platform isa nk'ikibuga ni ikibuga mu by'ukuri cyaguyemo abantu b'ingeri zose abafite indero abatazifite abize midiya abatarize abafite ikinyabupfura kigerwa ku mashyi abo bose barimo rero ni nk'inkota social media ni nk'inkota yahawe abantu bafite izo kategori urumva nyine niho ugaragarira nyine imikoreshereze ya social media igaragaza karakita y'umuntu
kigaragaza character y'umuntu, igaragaza indero ze, igaragaza discipline ye, igaragaza level education ye, nibyo ngibyo nta bindi. So ni kibuga cyajemo abantu b'ingere zose. Kandi ntabwo bavuga ngo u Rwanda ntabwo rwavuga kuko yavuga ngo freedom of speech and expression, ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo, ntabwo bavuga ngo ugiye gushyiramo abize n'abatarize, ariko nyine hariho abantu bagenda bagakora ibintu hari bitagize ibyo ariko by'amafuti bya anti-values bidafite indangagaciro nyarwanda na nkeya. Abo ngabo bagirwa inama kuko uko indangagaciro ugenda zitakaza ni kugenda usatira umurongo wo gukora ibyaha. Abo rero biciye mu biganiro nk'ibi ngibi, biciye ko ubona ushobora kuganiriza umuntu ukundi, tubagira inama yo kuvuga ngo mwitonde. Social media ntabwo ari icyumba cy'inzu yawe wumva ko wakoreramo ibyo ushaka. Umenye ko hari abantu bakukurikira, kandi iteka umunsi uwo ari wo wose ushobora kunyerera ukaba wakubitwa inkoni n'amategeko. Izi ni social media ziriho rimwe na rimwe nk'abana nshobora kuba ndambitse telefone yanjye ngiye nko muri dushe akabona notification iraje akabona ubwambure bashyizeho. Ibi bintu tuzajya tukomeza tuvuge ngo abantu bari kwigishwa, abantu bari kwigishwa, abantu bari kwigishwa, abandi turi kwangirika, turi kwangiza. Erega nuko mutekereza ko kwigisha bihari uruhande rumwe. Ubundi muri media wowe uri umunyamakuru wize, muri media pillars za media ni izihe? Education, information, entertainment. Ubwo muri social media aba bantu bamwe bakoresha social media platform kwigisha kuri hehe? Ni ukuvuga ngo dufatanye. Ntabwo akazi ko kwigisha society ari akazi ka RIBU, ka minisiteri runaka. Ni akazi mwebwe mubifite no mu nshingano ya mbere, education, kwigisha no kwidagadura n'abantu information, kubamenyesha amakuru. Rero ukagira na responsibility kuri society, wababaza ati muhagaze mu nshingano zanyu neza, wansubiza gute? Wababaza media iba iri regulated cyangwa itari regulated? Biriya bita ngo citizen journalism na professional journalism, wababaza ko ufite igikoresho cya media, wowe uhagaze mu nshingano zawe neza, wababaza mbere y'uko bashifting your blame ku rwego runaka, basubiza gutya. Twebwe nka RIBU mu nshingano dufite ziri muri pillars eshatu. Iya mbere gukumira ibyaha, iya kabiri detection ariyo gutahura ibyaha, iya gatatu investigation ariyo kugenza ibyaha. Gukumira niho hazamo education. Kandi gukumira ntabwo hakumira kuko hakoreshejwe education kwigisha gusa, no burya no gufunga tuba dukumira. So kwigisha rero ni imwe component, ariko nka media yo ifite nk'inkingi yitwa education, kwigisha. Kuvuga ngo rero muhagarare neza, ikibazo kirimo rero ni uko n'abandi bayeze usanga barafashe site bari muri twa dutsiko, kamwe gashyigikira ibumoso kandi gashyigikira iburyo, noneho ugasanga batangiye noneho muri sa platform bafite nabo bari gukoresha bakwirakwiza ya mafuti yavuzwe na Kanaka. Turabihanangiza ko ibyo byari posting amafuti yago yavuze, amafuti Kanaka yavuze ari Godfather Jihad, ibyo byari posting ni icyaha ukwacyo. Kuba umuntu yabishyize ahagaragara ni icyaha kimwe, kuba mufashe kubikwirakwiza ni ikindi cyaha. Rero icyo mbabwira ndagira inama, umuntu wese uzi ko yari postinze cyangwa yakwirakwije amafuti yavuzwe na yago, amafoto y'urukozasoni, ndabasaba ko mubisiba. Mubisibe kuko ikiza gukurikiraho murakibona. Amagambo usoreje arumvikanisha noneho ibi bintu urwego bifatagaho wa mugani bigiye ku rundi rwego. Urwego tubifataho ni urwego rwo gukumira no guhana icyaha. Nta kuvuga ngo mureke kupostinga mugaza kubona ibikurikira, birumvikanisha ko hari urundi rwego rugiye mvumbi bivuga neza. Abo bari postinga ni abazura kaboze, ni ukongera peteroli mu muriro, nibo usanga banyirabayaza. Ikibazo gisa nk'ikibagiranye akagira noneho abantu babibonyemo gukreatinga content, babibonyemo views content, babibonyemo uburyo bwo kongera kunguka.
Boni ukeneye nsanga DM ngo ukeneye nsanga DM ndugushe. Oya, usibye nibyo ngibyo hariho bavuga ngo bagakora ikiganiro ngo kuri yago jihad na ugasanga noneho bari gusubira muri amagambo bari kongera kuri playing ese babuze izindi content cyangwa niya ariko nyine mu isi ya showbiz akariho niko kavuga ntabwo ari byo nibo bagashyiraho kavugwa n'abandi nibo bakavuga nyine nibo bagashyiraho ngo kavugwe ejo ukongera ukabona undi yashyizeho ikindi kiganiro se maze kibabaza nabize media bari professional tukabonaga ko ari abantu bahagaze neza muri media nabo bari muri uwo mutego ngo barasesengura ni ngombwa gusesengura ariko hari rero umuntu buriya hari ikintu gitangaza muri bya biganiro tujya tugira dutumiramo abanyamakuru mu biganiro bitandukanye nigeze kugira uwo maza nta se buriya kubera iki mwahisemo kujya mucuruza amati ku bintu bimeze nk'uriya ibiganiro birimo bikurura urwikekwe bituma abantu bashyamirana n'abandi kuki icyambabaje ni wa munyamakuru nabonaga ko uri profession nawe ufite uko yiyumva muri sosiyete ufite abamukurikira ngo dokita uburyo amatiku niyacuruza ndamureba numva birambabaje ndavuga ndese ubwo nawe ko ishuri wagiyeho warigiriyeho amatiku niyacuruza urumva ukuntu ashaka gufata showbiz mu Rwanda cyangwa se entertainment ni ukuvuga ngo hari abantu bakeneye nabo kumva ko ari part ya society ibyo bakora byanze bikunze nabo bizabageraho ingaruka nibatigeraho ingaruka bizagira ingaruka ku bana babo ntabwo bari outside ya society barimo bakorera bavuga ko bakorera birantangaza buriya bamwe nk'iyo batashye abana babo ibyo babaza aba yaba postinga ariya amafoto buriya batashye abana babo babaze bityo ko babyumva ko babibona abantu rero rwose bumve ko ibyo ukorera muri sosiyete byanze bikunze bizakugeraho ingaruka indirectly cyangwa directly cyane cyane iyo umuntu muri sosiyete bareberaho ibi birakorwa rero n'abo bantu bafite icyo basobanuye muri sosiyete mu muryango nyarwanda bashobora gufatwa nk'icyitegererezo ari abo wa mugani bafite n'abana cyangwa se tureberaho ntimubona ko birimo birangiza ahazaza h'iyi sosiyete bifite cyangwa murabona byararangiye ntagarurijwe wagira igarurira hari kuko uzarenga umurongo bazajya hanwa ibyo ngibyo rwose ni ihame ntawe tuzajenjekera ikindi ni uko ntabwo bikwiye kumva ko niba ufite abantu benshi ufite uburenganzira bwo kuvugiraho ibyo ushaka burya nk'ubu n'abayobora nubwo wumva ngo ni ba followers bose bajya aho bagatangira bakavuga ngo bantu bajye ariko bareba nka buriya sosiyete nyarwanda icyiza cyayo irakura hari igihe kizagera bari abantu bavuga amafuti bakazajya babona unfollow kuko uko sosiyete ikura irakura igaragara idashaka kumva ariya mafuti irakura ishaka kumva ibintu bizima ishaka kumva ibiganiro bizima byubaka uko sosiyete ikura igenda itera imbere hari igihe abangaba bazisanga nta kintu ntawe ukibumva ni ukuvuga ngo kuvuga ko igaruriro rirahari minisiteri zibishinzwe ibigo bibishinzwe inzego zibishinzwe zose nzi neza ko ziri mu nshingano zazo neza barabikurikira ni nk'uko mu minsi ishize muri iki gihe hiharaje na ba bantu nyine usanga bajyaho bakavuga ibintu hariya ngo ni ubuhamya haje kumenya ko babaha amafaranga bakajyaho bakabeshya ugasanga atanze ubuhamya bw'amafuti butabayeho yagize ate akenshi usanga bisenya umuryango nyarwanda aho kubaka abo rero nabo tubabwira ko mu by'ukuri ntabwo ari byo urumva ko umuntu agiye hariya ngo ngiye ngo papa yatangiye kundongora mfite imyaka icyenda ugategereza ikiganiro kikamara n'amasaha abiri agira hari ababivuga wakurikirana ngo ni ibyaha niho twamenyeye kuba bahawe amafaranga icyo gihe rero turabwira abantu ko bagomba kwitonda ibyo bakora bishobora
kubaganisha ku byaha. Ikindi ntabwo urumva ni kwa kumenyereza society mediocrity, turababwira ko kubeshya. Hariho rero n'abaza noneho ugasanga avuze biriya irangiza akavuga ngo akagera akatwandikira cyangwa se akampamagara, ugasanga nta n'icyakiri nubwo cyaba kirimo n'icyaha ntabwo wakurikira ngo ubukibonye, kuko baba bivuze kare ibimenyetso ugasanga wanakurikira ugasanga babisibye. Niba umunyarwanda mwiza ushaka gutanga amakuru ku cyaha cyakorewe kanaka, niwo kuki ubishyira ku rukuta rwawe aho buri muntu wese abubona, kandi wibuka neza ko uwitwa victim niba ari nko ku cyaha cyo gusambanywa aba agomba kwikirwa ibanga. Urumva ko nta n'ubu muntu burimo ikigambiriwe n'icyo ari bubonemo, yagize akishyiraho ka kantu k'agakingirizo ko gushuka abantu ngo yatanga inzira. Ibyo ni iki se? Umunyarwanda muzima w'umutima yagombye kubanza akabwira ribu ese social responsibility ni igihe afite kumva ko ufite inshingano kuri sosiyete yo kuba hari abo ugomba kubikira ibanga. Ikindi hariho ubuhamya umuntu agomba aratanga ugasanga arasenya sosiyete, arasenya umuryango nyarwanda. Ukareba rero inyungu irimo n'igihombo kirimo ugasanga ntiyabanje kubitekereza neza. Kare n'ijambo, niba uri umunyamakuru wize uze ziriya pillars zawe, icyiza cy'izi social media platforms za YouTube urabanza ukayungurura. Urabanza ukayungurura ukeditinga, kuko ibyavugiyeho byose si kubijyaho. Ugomba kureba igifitiye abanyarwanda akamaro, ugomba kureba niba iki kintu agiye kuvuga kitari bu expose kanaka, kitari butume kitari butere ingaruka runaka. Rega ari uhamya umuntu ashobora gutanga ugasanga bwakuriye hahamuka bwatukuriye umwiryane mu rugo bwateye ibindi bintu bishobora no gutuma umuntu ahohoterwa. Yego nubwo ari suspect ntabwo biba bigomba guca mu nzira y'ubutabera kugira ngo mu nzira y'ubutabera kugira ngo uwo muntu ahanwe. Ntabwo ari ukuvuga ngo kanaka biro bita mob justice abaturage nibo bamwihaniye kubera ko yumvise ibintu byamuvuzweho kuri social media. Ntabwo ari social media ari urubuga rwo gukoreraho ibyaha bibiri hanangiriza abantu bashaka gufata social media nk'urubuga rwo gukoreramo amafuti yabo ibyaha byabo. Bibiri abihanangiriza ibabwira ko social media yabereyeho gukoreshwa neza, ntabwo ari tool, ntabwo ari igikoresho cyo gukoreraho ibyaha. Ibi byitwa ngo ni showbiz, ubundi yagombye kuba ari entertainment, urubuga abantu baruhukiraho bidagaduraho. Apana kugira urubuga rw'amatiku rwo gushyamiranya abantu. Ikibazo aba bitwa ngo ni showbiz ntabwo bumva neza showbiz cyane. Abantu kwidagadura ntabwo ari ukubakura mu matiku. Dr. Hari, twe abanyamakuru n'inshingano dufite kuri sosiyete bakomeje kugaruka ku bakora kuri izi mbuga bazikoresha, ariko hari n'abazikurikira, kuko urasanga abakurikira ibyo biganiro umuntu ashyizeho ikiganiro cy'amasaha abiri cy'ubuhamya bw'ibyo biri kwangiza sosiyete, aho kugira ngo amugane bube n'ubuhamya bwo gukosora sosiyete cyangwa kugira icyo batungaho nk'itoroshi kugira ngo cyaha gikurikiranwe. Ariko ugasanga umuntu nk'uwo niwe kurikirwa cyane, niwe umuntu ajya kuruhukiraho niba asoje akazi wa mugani akavuga ati reka nkurikire iki kiganiro cy'uyu muntu uvuga ko wenda nyirakuru yamugiriraga nabi kuva akiri umwana, wenda hari icyo ndi bukuremo. Hanyuma aba bantu nibo babiri rero bakora subscribe, urababwira ngo baveho ntibari buveho sosiyete yo. Urumva sosiyete nayo nacyo ni ikindi kibazo, ni ikindi kibazo kiri muri sosiyete, nabwo bigaragaza capacity y'abantu, bigaragaza level y'abantu uko babona ibintu n'uko babyakira. Ariko byose banyirabayazana ni bande? Banyirabayazana ni ababishyiraho. Ntabwo wambwira ko ikiganiro cyose kigisha kidakurikirwa. Urabizi hano hari abasore n'inkumi bakora za documentaire bafite views nyinshi, usanga ndetse harimo n'ubwenge bwinshi byigisha. Ariko nyine hariho n'indi sosiyete nyine idashaka kwiga, ishaka ikunda ibintu bya mediocrity nk'ibyo ngibyo. Abo rero nabo ndababwira nti burya
ubwonko uko bukora uko ushyira mu bwonko ibintu niko bigenda biguhindura utabizi. Hari igihe abantu bumva amagambo yavuzwe muri social media hano wajya kumva ukumva niciye muganira ukumva nicyo kiganiro kuza nkamubwira nibyo nibyo wumvise muri social media muri za showbiz ntabwo ariko kuri urumva hari ukuntu ugenda uhinduka ibitekerezo utabizi gusa icyo nababwira nabo bahitemo neza bahitemo ibiganiro bibubaka ari ibiganiro by'aya matiku ikiganiro cy'ubuhinzi kugira ngo abantu bakireba cy'ubuhinzi iyo bategura ifumbire ntabwo bakireba ngo ariko nawe nibyo wishyize babireba nyine kuko abanyarwanda bose si abahinzi gusa abahinzi n'ubundi babireba ni abahinzi kuri ikiganiro kindi kidikitinga mu bundi buryo biriya ni sosiyete nayo rimwe na rimwe usanga ifite nayo ikibazo cy'imyumvire nabyo bigaragaza level ya literacy ariko ubona ko ibi bintu turi kuvuga bishobora no kuba byaraturutse kuri izi mainstream media bino binyamakuru televiziyo n'amaradiyo kuko iyo urebye nako content zaho content z'abantu bambaye ubujipo buhemeye ni content z'abantu bameze gute sinkeka ko ariho byaturutse urimo urakebura social media gusa ariko mainstream media yo ifite iki navuze media navuze media muri rusange ariko nuko twari twibanze kuri social media kuko sinzi ko hari mainstream nkuko bivuze hari aho twari twabona amatiku nk'aya ngaya ntaho nzi mu Rwanda aya matiku ari muri social media kuko sinzi ko hari televiziyo ishobora gufata abantu ngo ihanganishe umuntu nkuriya wicare bavuge ari amatiku ari amafuti cyangwa umunsi ukurikira ahita ifunga abantu bavuga ati wapi ariko kuko iriya ari kamera ye na YouTube yaragenda akicara akavuga ibyo ashaka nubwo burya yaba ariya rero ibyibanze nubu bagize mu biganiro byo gukemura sosiyete muri rusange kandi twe turashaka kuvuga kuri iki kibazo kimaze iminsi cyaraciye nk'umurizo ariko muri hanga narasigara ibintu hasigaye iminota mikeya cyane kugira ngo turangize iyi speech cyangwa iki kiganiro ubundi tukajya dukomeza nubwo iyo kamera yaba ari iyawe iyo YouTube channel yaba ari iyawe abo ubwira ni abanyarwanda abo ubwira ni abantu nta burenganzira na bumwe ufite bwo gukoreraho ibyaha akaboko k'ubutabera kazakugeraho abo bose turababwira igihe batumijwe hano ngo ubwisanzure bw'itangazamakuru none wamaze si ubundi wowe umunyamakuru akabura icyo avuga ubwisanzure bw'itangazamakuru si ukwisanzura usanza iby'abantu ubangamira uburenganzira bw'abantu aba bantu rero akenshi ngira ngo twari twageze kugera aho tugira inama abantu bamwe turasaba abantu ibi bintu bya reposting narivuze muri bariya abantu nibo shyiramo umuriro nibo batuma ibintu bidacika ni ukuvuga ngo nk'aho batafashe inshingano bamwe tuzi ko bari social media influencers bafite ababakurikira benshi ubundi bakagombye gukebura bagenzi babo aho kugira ngo bongere repostinga ibyo byo kuri postinga nawe uri gusangiza ya mafuti b'abantu bagukurikiye kandi noneho ugatangazwa ko biri gukorwa na ba bantu bafite ba followers benshi ibyo rero biratangaje nabyo kandi turabihanangiriza ko si bwo buryo bakagombye kubikora ntabwo bishimishije na gato nabo n'ibyaha bari gukora byo gukwirakwiza ntibize kubatangaza hari abagiye gukurikirana vuba ikindi gukora ibiganiro ibyo yago yavuze ugasanga ahubwo uri kuri side ye uramushyigikira niko byatangiye niko abahinzi bo ku ruhande abandi bafata urundi abo ngabo turababwira ngo guhera uyu munsi n'uwakoze ikiganiro avuga kuri yago agikureho wari postinze amafuti yavuze ayakureho n'utayakuraho mu minsi mike urakurikirana utagukurikirana kuko ibyo bintu bigomba gucika ko dr aho ntabwo byumvikana ni gute umuntu avuga ngo abantu bangenzeho imyaka ine ye ukanziza ko naje kuvuga ko ibyo bintu nange narimbi ntabwo yago naza atanga ikirego cy'abamugenzeho nshobora kuvuga ni muri industry nange nabaye umuhanzi ndabizi birimo ibyo by'amarozi ibyo by'amashyari ntabwo kare n'ijabo ibyo bintu ariko nk'uko yago yabivuga ni ukuvuga ngo nawe urashimangira ibyo avuga kandi kuko bishobora kuba bihari
niba bihari ne batangiye kirego bikurikira ntabwo ari ibirana amarozi ubu nazo nkubwira ngo banyohereye imbyuka ubwo nibifatika nyine ntibifute ntibifatika nyine none se tubewe ko hari abajya mu biyo by'abwenge none se hari uburozi buroga ibiyo by'abwenge ubwo imico mibi y'abantu nyine yo muri zo industry bumva ko ngo hari nibitangaje umuntu ukajya kumubona yari umunyamakuru mwiza ngo kuko ngo atangiye kuba umuhanzi runaka atangiye kumenyekana agahindura imyitwarire nuko asi wabona umuntu watangiye nuriho muri iki gihe baratandukanye icyo tubasaba bibihiriza abantu sibyo aba bantu abantu bo muri showbiz bibihiriza abanyarwanda biba bihiriza pe bishyiramo amafuti turabasaba neza ko ishobiz bayireka ikaba urubuga rwo kwidagadura turasaba abantu social media influence ko batagomba gutiza umurindi aya mafuti ntabwo bari gukemura ikibazo ahubwo bari kongera ikindi ikibazo mu bindi ikindi nshaka kubabwira ni gute wowe niba ufitanye ikibazo n'umuntu ababyeyi b'umuntu urabazana mute ndacyo nari ku kigi umuryango w'umuntu uramuzana mute ibyo rero babireke ibyo nibyo bya bintu usanga ngo bitize umurindi bituma ibintu bigenda bifata indi ntera ababyeyi b'abantu nibabareke n'ufitanye ikibazo n'umuntu diringa nawe ujye mu nzego zifite ububasha bwo gukurikirana ababyeyi b'abantu n'abana b'abantu n'umuryango w'abantu bawureke iruhande bibakurura muri ibyo bibazo ibyo rero nibyo usanga bigenda bikubita ikibatsi muri cya kibazo gihari ikibazo rero ba social media influencer bakaza nabo bongeramo ntabwo bari gufasha iriya message yago aravuga ati ngewe abantu ntibansaba imbabazi ngewe kanaka nansaba imbabazi arabizi ko namugiriye neza arabizi ko nagiye ariko arahindukira arampemukira ibyo ni ibintu biri social muri societe nshobora kuvuga nti iyo ni therapy yikorera ariko niba uyikorera reka gukuramo imiryango y'abantu reka gukoreramo ibyaha by'ibitutsi reka gukuramo amagambo ashobora kuganisha ku cyaha cy'ivangura n'amacakubiri ikorere terapi uvuga ibyawe akababaro kawe ariko wirinde ikintu cyose gishobora gutuma urenga umurongo wo kugwa mu cyaha twisanze abantu bakorera terapi imbere ya kamera biturutse ubwo si uko aho yakabaye ku cyaha tutahafite ntabwo ari uko hadahari ahubwo ni ikintu byo gushaka gukurura kungukira mu bintu runaka ntabwo ari uko kubivugira kuri imbere ya kamera ntabwo icyo ashaka ari terapi ni viyuzi kuko terapi uragenda ukabwira umuntu wizeye uri bukumva ukugira inama hadasenda ukugira inama muri komenti bajya bazitunyisha ziba zimeze gute ziriya komenti bizi ko hariho ahubwo usanga bamwishe kurusha bamututse bavuze ati wowe nta muntu ukurimo ugasanga byabaye bibi ahubwo ngo niyo mpamvu rero tugira abantu inama ntabwo terapi nyine hariho abantu bavuga ati reka nivugire bimvemo ariko nta feedback nkeneye ariko inside harimo akantu ko kuvuga ngo ndashaka gukoreramo amafaranga views nshaka gukoreramo amafaranga izo views zize ayo mafaranga yinjire YouTube irabagaburira turabizi so nukuba ngo reki zabayikoreshe neza tuyibyaze umusaruro ni nacyo buriya leta iba yarishyiriyeho niba yoroshye interineti ikihuta mu minsi mike tuba turi muri 5G niba amabandozi agura makeya ni uko leta izirikana ubwiza n'inyungu zirimo muri social media platform rero reka aba arizo dukoresha ariko ikindi nakubwira amafuti uzakoreramo amafuti ni ukuri pe icyo mbizeza basajya bakurikirana hari ikindi ubona abantu bihangije muri ino minsi gushyira amashusho y'urukoza soni hanze ubundi se abandi bemera ko bari bafata uzagenda kuyafata ni kimwe kuyakwirakwiza ni ikindi sibyo reka duhere kuri abo bemera ko niba uyafashe ukayabika muri telefone yawe ntawe uzaza kureba muri telefone ubu urebye muri telefone z'abantu ibintu z'abantu bamwe ibintu wasangamo ibyo rero ni muri telefone yawe ntawe nabyo ubwabyo ni ikibazo kuko muri telefone yawe umwana wawe nawe muri telefone yawe
urumva irimo ibyo bintu ni ikibazo ikibazo usibye kubifata byo ni antivirus ni indangagaciro nke ariko niba nizo ndangagaciro udazifite bigumisha muri telefone yawe ariko igihe wabirengeje utangiye kubishyira muri group muri social media ubisangiza abandi bamaze gukora icyaha noneho uwongera kuri postinga nawe ni ikindi cyaha yakoze abo bantu ngo barere karibu ngo uko ibyo bya ngo barere karibu ko kanaka ngo yashyize amashusho hanze nyamara hari yageze akayashyira hari yashyire muri DM yariho ubabwira uti uyu muntu aya mashusho yashyize hano ari kwirirwa yasakaza ushyire muri DM yariho ariko wishyize ku rukuta rwawe aho buri muntu wese abibona uri gusakaza kandi natwe twabibonye turabona niko kazi dukora niko tubyuka tuje kureba gutahura ibyaha rero niba ushaka gutanga amakuru yaduhe ariko mu buryo buzafasha iperereza apana mu buryo bwo gushaka gusakaza nawe ubwawe ngo za views zirebe n'udukomantire abanza bagashyira ariko twisanze aha hantu dute atribu gucyubuze ni iki muri make ubwo uri gusakaza hari abantu ndaruke gato kuri yego hari abantu benshi yagiye avuga muri kiriya kiganiro muri bariya bantu hari n'umwe urabegera uretse nk'uko uri kuvuga uti banyemereye gukomeza gukora ibiganiro bigaruka ku bya yego mureke kuko hari n'umwe urabegera muri bariya bose yavuze ngo ati dore njye yego yaransubije dore arambeshyera dore birana ngo atange ikirema nk'uko nawe musaba gutanga ikirema muri abo bose ntawe uraza usibye ko naza avuga ngo ni ugusebanya gusebanya ntabwo ari icyaha tumunikira kireka naza abyita ukundi bigaragara ko ari cyaha mu mategeko ariko ntawe uraza kuba rero ntawe uraza hariho wowe abo bitababaje bafashe nka showbiz bya bindi by'agatwiko hariho n'abavuga ngo bamwe ngo bashaka kuzamukira ku bandi so ibyo rero ubireka hari uwaza kurega nawe byose byakurikiranwa mu buryo dusanzwe dukurikiramo ibyaha hanyuma yago ati narakunze muramugarura cyangwa ikirego murakeka icyo navuze ukuboko k'ubutabera ntabwo kutagera inama namugiriye ngira ngo yayumvise ni ukureka kugumya gupositinga biriya byaha iperereza rirakomeje ntabwo ryahagaze muri kurikora ariko adahari bivuga iti n'ubundi nubwo twarikora ahari atahaba ahari ni ku isi kandi ukuboko k'ubutabera hose kurahari ingero turazifite nyinshi kandi rero ikindi naho yaba ari hose ibyo byaha nabyo birahanwa muri ibyo bihugu haba hari imikoranire hagati y'ibihugu no kohererezanya umuntu wakoze icyaha ibyo ni ibisanzwe dr turi gusoza rero hari ubundi butumwa bwihariye wumva watanga mbere y'uko dusoza yego ubutumwa dutanga wenda ku buryo bw'umwihariko mu buryo bwa rusange turasaba abakoresha showbiz cyangwa abakoresha imbuga turasaba abakoresha imbuga nkoranyambaga bari mu gisata cya showbiz mu gice cya showbiz showbiz bivuga imyidagaduro bareke kubihiriza abantu reka showbiz ibe showbiz bayikuremo amatiku bayikuremo kurana inzangano bayikuremo ibintu byo kurema udutsiko bayikuremo ikintu cyo kubona ko abantu bamwe kurema udutsikoma abantu gucamo ibice abantu ikindi cya kabiri kuba uri social media influencer menya ko uri social media influencer w'influencing abantu mu byiza w'influencing abantu mu bibi kuba ufite abantu bagukurikira wagombye kuba hari nawe konsiderasiyo wagombye kuba wiyumvamo ko ufite wagombye kuba wumva ko ari inshingano ufite ku bantu abo bantu rero uba ugomba kubaha ibintu bizima bivuga bibubaka amakuru apana kubashora muri ayo matiku numvise harimo abadukanye ngo iby'amarozi ngo ibyo kuzimyana ibyo ni ibintu byo muri showbiz biba muri sosiyete nyinshi ariko ntabwo tubyifuza muri sosiyete nyarwanda noneho hari ibintu ubona n'ibyaha byo kuzana muri izo showbiz ugasanga batangiye kuzanamo ababyeyi b'abantu
bataka famiye z'abantu nibyanye ikibazo n'umuntu ubikemure mu buryo bw'ubucuti buri amical cyangwa se ubikemo utanga ikirego ikindi nuko hari abantu tubona muri showbiz bagenda bagatanga amafaranga bayaha abantu runaka ngo batange ubuhamya bupfuye cyangwa se bagira ibyo bavuga bitari bizima aba bantu turababwira ko ibyo bakora atari ibintu byiza amategeko bashobora kuzisanga bari mu murongo w'amategeko bawurenze kandi amategeko akabahana RIB ni urwego rwashyiriweho Rwanda hari abantu benshi usanga bavuga ngo mu buryo buziguye bavuga ngo RIB irasinziriye ngo ntibona ubwo buryo bwo RIB turi mu kazi kacu neza abagenza cyangwa byuka ariko kazi bagiye gukora ko kurwanya ibyaha turasaba abantu rero ko bareka RIB igakora akazi kayo neza mu bunyamwuga bwayo kuko hariho ababivuga baninura hari icyo bashaka kwereka sosiyete RIB ntabwo igomba gukoreshwa nk'igikangisho ni urwego rw'abanyarwanda kandi RIB ntabwo ikora kuko hari umuntu wayishyizeho igitutu uko guhora bayivuga bayavuga ni nko kwishyiraho igitutu ariko ibyo byose ntabwo igitutu ari cyo gikora ariko n'abandi basigaye ubona bashaka nko kuyikoreraho nka chantage gusa si byiza ntabwo ari byiza na gato iyo abikora neza nk'uko babivuga twari kwisanga turi gukora ikiganiro nk'iki kibwira abantu ngo muve muri ibyo muve muri ibyo kuba ari bikora ntibivuga ko icyaha kitazakorwa mu Rwanda ibyo ngibyo abantu nabo babivuga bari kubikoramo ibyaha uretse so ni ukuvuga ngo gukora neza ku rwego ntibivuga ngo nta cyaha kizabaho mu Rwanda sosiyete aho iva ikagera hariho sosiyete ihitamo gukora neza n'indi igahitamo gukora nabi kandi imitima y'abantu nyine abanyarwanda siko bayibuze ngo babaje imitima yayiringanije ikindi ni uko gukora ku rwego abo babivuga biterwa n'uruhande bahagazeho uyu munsi uyu munsi araza avuga kubera ko ngo hari wamuhamagaye ngo amukorere ngo ubuvugize akaza avuga ati RIB ntifunga rwose abantu bakidegembya ejo haba hari undi wamuhaye amafaranga ngo amukorere ubuvugizi RIB irafunga cyane urumva iyo double standard iri muri social media nayo ntabwo urumva ntako idafasha abanyarwanda ahubwo wabyo bije byari by'ubuhamba bw'ubuvugizisha ubuvugizi burakagenda nk'ifuni iheze nzongere rwikekwe hagati y'abaturage n'urwego ni muri urwo rwego rero muri showbiz n'umuzindi no mu bindi bice abantu tugomba gukoresha social media neza twirinda ibyaha ibyo ari byo byose byakorerwamo tugasaba rero abantu abo bantu nabo bagenda bakurikira bavuga ibintu nk'ibyo bakore unfollow niba ubona ibintu baguha bitakubaka kora unfollow ikindi nababwira za repost z'amagambo za repost z'amashusho y'urukoza soni za repost wa muntu wa repostinze wese cyangwa se wakoze ikiganiro n'ubundi gikurura amacaka gishyira umuriro muri ibi bintu biri kuvugwa mubikureho kuko ibyo nibyo bituma abanyarwanda anako abantu bamwe bagumya kugera muri icyo kibazo kandi mu by'ukuri si ikibazo gikomeye ikibazo cyoroshye gusa kigumye gukuririzwa n'aba bantu bo muri social media kuko nabo bari kubikoramo ubucuruzi bari kubicuruza hari ikintu wakomojeho cyo gukoresha abana mu byanyo nk'ibi byo ku ma YouTube na hehe byo murabona bigenda bigabanuka birafata indi ntera byo gukoresha abana byo ntabwo nabo ngo birafata indi ntera hari ababikora bisa nk'aho ari ugutera ibuye mu gihuru ngo babone ikivumbukamo gusa icyo nababwira nta mwana wo gukurwa muri social media ibi bintu muri izi showbiz hari abantu bibeshya ngo kuko ngo umubyeyi we ngo yamuhaye uruhusa ngo kuba umubyeyi wawe ntawe ufite uburenganzira bwo gukorera umwana wawe icyaha umwana ni uw'igihugu ntawe ubona abahanwa bakoreye abana babo ibyaha abana nibabareke bibakurwa muri ibyo bintu
sinzi umubyeyi nigeze mbona wajyaga gusabira indezo kuri YouTube arimo arega umuhanzi avuga ati urumva ati ingene y'indezo urumva n'abanyamategeko nkabona ikirego bacyanditse n'impapuro bazishyize YouTube nicyo kibazo cy'abo bantu ntabwo mwabuvuze abanyamategeko bameze gutyo atanze ikirego ugiye gushyira muri YouTube utangiye kuvuga ngo uyu mwana ngo ari gusabirwa indezo uwo mwana we wamurinze ku izina rye rigomba kurira ubundi ayo mategeko wize uzayakoresha ryari niba utayakoresheje urinda umwana urumva ni ikibazo cy'iki cyose ubuhamba bw'ubuvugizi ubundi nisanze ahantu niyo mpamvu mubona nahinduye izina nkavuga nti ibi bintu nishoye mu by'ubuvuguzi nirongo ni gutanga contribution muri sosiyete numva nanjye ngo ndi umuntu mwiza urumva biragenda binteranya n'abantu aho nyuze bankubita amabuye ngo ndi gukorera ubuvugizi umwana w'umukobwa reka mbabwize ukuri n'abasabye imbabazi wiseka ibi bintu urumva ko n'abandi babivana nk'amafaranga ngiye nta mafaranga nabikuyemo nta n'amafaranga mbikoreramo ndahangaha ngo nanjye ngo yewe ngo ndi umunyakuri ngo ndi gukora ubuvugizi kumbe biri kunshyira mu kaga ubwo uzashaka gukora ubuvugizi azagenda bukore urumva niko bimeze ibi ngibi nabibabwiye tuve kuri iki kibazo cya Yago biratangaje kubona uyu mukobwa yaranyegereye akaza kunyereka biriya bintu nanjye ngo nkore ubuvugizi nkaba ndi mu b'imbere nkaba ndi kugaragara mu b'imbere bafitanye ikibazo na Yago kandi nta kibazo mfitanye nawe kubera uyu mudomo ngo ndi gukora ubuvugizi reka mbabwire biteye agahinda birababaje gusa